2日目に不審物に入札で金山門が没するは名刺持ち者エリタで孤立。Ukigera ku cyumba cy'itora uzasanga umuseseri wa mbere asuzuma imyirondoro yawe niba ariyo. Ugane ku museseri wa kabiri aguhe urupapuro rw'itora utoreraho perezida wa Repubulika. Winjire mu bwihugiko bwagenewe gutorerwamo perezida wa Repubulika utore. Ujyane urwo rupapuro mu gasanduku ushyiramo urupapuro watoreyeho umukandida wawe. Ujye ku museseri wa kangahe? Aguru papuro rwagenewe gutorerwaho abadepite. Ujya mu bwihugiko bwagenewe gutorerwamo abadepite. Utore. Ujyana urwo rupapuro mu gasanduku kagenewe abadepite. Hanyuma ujye ku museseri wa kangahe? Yemeze neza ko watoye. Usohoke mu cyumba cy'itora. Niko ye. Ibyo bintu ko bizabera rimwe. Noneho bikabera no mu cyumba kimwe cy'itora murumva bigoye tuzatora kandi ndagusuhuje kandi nizere ko umeze neza mu bice byose by'isi ubashije kureberamo iyi video nkoze uyu munsi nizere ko rero n'ibindi biri gukora biri kugenda neza nitwa Irene Murindahabi Kasha Makocero cyangwa se Mordekai aha rero nihagarariye ni neza neza muri stade amahoro ya Remera ivuguruye akasamutwe k'igikorwa remezo kiri hano munsi na wundi ni ku nshuro ya 30 u Rwanda rwizihiza kwibohora kwarwo. Tugiye gukora akazi rero kameze gatya turabijyanamo turaganira ku Rwanda ariko nanone turabereka ibigiye kubera hano. Hategerejwe ko hari buze kuba amashusho atangaje yagaragaza uburyo u Rwanda ari umutamenwa mu bijyanye n'umutekano ndetse n'ukuntu igisirikare cy'u Rwanda kiri tayari cyane cyane ko ari nacyo cyakoze akazi gakomeye mu kubohora igihugu. Nizere ko aho uri hose uri buze kubiryoherwa usenane kuri kamera turakomeje ibishoboka byose amashusho akugereho 5 kuri 5. Ubundi rero dukomeze twibanire nk'ibisanzwe dukomeze tuganire nk'ibisanzwe ari nako njyewe ndi kubona efiri ya urengeje amaso hirya no hino stade yakubise iruzura higanjemo urubyiruko nanone abagaragara mu mitwe ya gisirikare igipolisi n'abandi batandukanye mu nzego z'ubuyobozi yewe n'urubyiruko n'izindi ngeri zose muri rusange. Hari abahanzi ubu tuvugana witwa Knowless Taylor Butera ari kuri stage ari gukora ari performinga nabonye Ruti Joweri nabonye MC and DJ Brian ari gukora akazi keza cyane n'abandi batandukanye ama event mayo tugiye kuba kuva itangiye kugeza irangiye turaza kuyibereka nemera ndukundira tugezeho n'ijambo rikajwe ko Perezida Paul Kagame ari buze gutangariza ahangaha muri stade amahoro ivuguruye kugeza uyu munsi.
ntucikwe rero reka gatoya rwose nge nagira ngo nshoze babyita gushoze nagira ngo nshoze ubundi mbareke mukurikire amajwi n'amashusho ibigiye kubera hano nitwa Irene muri ndabi kasha makuru cyangwa se Mordekai ahuri uri umunyarwanda mwifurije kwizihiza ukwibohora nk'umunyarwanda bibaye ku nshuro ya 30 twizihiza ko ubu nta munyarwanda uziritse cyangwa se ubuzwe uburenganzira bwe aho yaba ari hose mukomeze mugire ibihe byiza munaryoherwe n'ibi birori imana ibanindije Oya, uracyavuga utucika intoki. Ariko disi n'ubutamenya. Ntiwamenye Samsung 250 twakoze n'ibya bikoresho bya electronic. Karundu original kuva ku nganda zabyo. Ibyo mu rugo. Do flat screen kuva kuri pusi 32 kugeza ku za rutura 85. Kandi tugwana n'ibikoresho bya DSTV. Frigo zacu tuziguhana na compressor ifite garantie imyaka 20. Kuko tuba twizeye ko uzayikoresha igihe kirekire nta bibazo guteza imashini zifurazo nirurangiza nizimwufurisha imyenda yawe ikagarura ubushye bwose nka utayambaye zikaba ziri digitali naho ntacyabaye ibikoresho byose tubiguhana garantie imyaka 2 simbukira ku iduka rya Samsung 250 rikwegereye uyu munsi nturenze wigure ibikoresho byo mu rugo bigezweho kandi birambu dahenzwe ikigali ni mu nyubako ya Kesiti inyabugogo gisimenti na giporoso ndetse no mu mujyi wa Musanze inarubavu suri imbuga nkoranyambaga zacu Instagram X TikTok na YouTube hose twitwa Samsung 250 i Rwanda kandi ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri 07788 6981. Tuze muraho. Tubahaye ikaze kuri uyu munsi twiziza ku nshuro ya 30 ukwibohora kw'abanyarwanda. Umunsi mwiza kuri twese. Dushimiye kandi cyane abadutaramiye kuva mu gitondo batumye tutagira irungu bakoze cyane mu bampera amashyi nitwa Arembe na mukuru arinda hari mugenzi wanjye uri buze n'abarabibwira tukaba ari twe turi buyobore umuhango w'uyu munsi mubinyemereye rero reka mbagezeho gahunda y'uyu munsi uko iteye Nitumara kubagezaho gahunda turaha ijambo umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Rwivanga Ronald asaba ingabo z'u Rwanda na Polisi y'u Rwanda kuza mu mwanya wabo aze no kudufasha gusobanura akarasisi Narimbizi ko ariwe mwaje kwirebera uyu munsi ngombwa uyu munsi n'ubundi ni uwabo mwongere mu bahamashyi Mukanya rero nyakwa Perezida wa Repubulika na Madamu nibagera hano tubakirane icyubahiro bakwiye n'urugwiro ko numva bidahagije ra murabakira mute muzane kongeraho mwaguruke ubu ntibarazi Hanyuma nyakwa Perezida wa Repubulika arakomeza agana aho ingabo z'u Rwanda na Polisi y'u Rwanda barabamutegerereje Hanyuma duhe ijambo umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda akomeze adusobanurire akarasisi turi bukurikire Nyuma ya karasisi harakurikiraho itorero ry'igihugu urukerereza Turakomeza dukurikira ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba no mugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda Ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika rirakurikirwa nanone n'urukerereza ariko icyo gihe haraza intore zivuna umugara Nyuma yaho urukerereza akarasisi karasozwa hanyuma natwe dusoze umuhango w'uyu munsi Ubu rero twaha umwanya Brigadier
General Rwivanga muvugizi ingabo z'u Rwanda aka saba ingabo z'u Rwanda na polisi kuza mu mwanya wabo. Arakoze Master of Ceremony. Reka nsabe Parade Adjutant Major Esther Mutesi yinjize akarasisi muri stade. Ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba orijinali giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi, unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi, akira igisubizo dore ngiki: iguriro. Rambagiza icyo ushaka kuri ayo masoko rero, ubundi utugane tukikugezeho mu minsi irindwi kandi dashobora kurenga 14. Dore dukorera hano Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building, inyuma ya Simba Supermarket, ni floor ya gatatu. Cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe, iguriro shopping. Ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0. Umva aka kantu, ushobora kwishyura 50% andi ukayishyura icyo watumye kikugezeho. Karangaza imbere n'itsinda rya muzika ry'ingabo na polisi Rwanda. Iyi bandi iyobowe na bandmaster Lieutenant Jean-Claude Butangimana. Akarasisi kagizwe n'abasibo 12, 9 y'ingabo z'u Rwanda n'andi masibo 3 agizwe na polisi y'igihugu.
amashyira atatu muri kano karasisi agizwe n'abari n'abategarugori b'ingabo na polisi y'u Rwanda. This parade is made up of 12 guards, 9 guards from Rwanda Defense Force, 3 guards are from Rwanda National Police, 3 guards are female from Rwanda Defense Force and Rwanda National Police. Isibo ya mbere ni y'amabendera y'igihugu, ikaba iyobowe na Lieutenant Justice Niyonzima na Lieutenant Frank Munyaneza. Isibo ya kabiri iyobowe na Lieutenant Diogene Musabe hamwe na Lieutenant Olivier Nsengiyumva. Isibo ya gatatu iyobowe na Lieutenant Emmanuel Ufitozu hamwe na Lieutenant Valence Ngabirinda. Isibo ya kane iyobowe na Lieutenant Ruth Ngabire hamwe na Lieutenant Annette Mutesi. Isibo ya gatanu iyobowe na Lieutenant Charlotte Uwitije hamwe na Lieutenant Delphine Wigiriwabo. Isibo ya gatandatu iyobowe na Lieutenant Emmanuel Ufiteozu hamwe na Lieutenant Valence Ngabirinda. Isibo ya karindwi iyobowe na Lieutenant Amon Kamugisha hamwe na Lieutenant Serge Niyonkuru. Isibo ya munani iyobowe na Celestin Tuyisabe hamwe na Lieutenant Eric Kabwa. Isibo ya cyenda iyobowe na Lieutenant King Mudaheranwa hamwe na Lieutenant Bruno Igihozo. Isibo ya cumi iyobowe na Inspector Police Ronald Nyarwaya hamwe na Inspector Police Thomas Rwagasore. Isibo ya cumi n'imwe iyobowe na Inspector Police Diane Bamire hamwe na Inspector Police David Kagaba. Na Inspector Police Chantal Wera hamwe na Inspector Police Wankubirwa. Thank you.
woni parade adjutant Major Esther Mutesi. Mubona uhamagajwe yitwa RCM Warrant Officer 1 Jean Bosco Himbarwa. Kuri ubu arashyira parade mu mwanya wayo no mu masibo yabo neza mbere y'abayobozi bakuru b'akarasisi bahagera. Mubona werekeza aha karasisi kari yitwa Lieutenant Colonel Francis Gatare, akaba ari we muyobozi wungirije wa karasisi. Agiye kwakira ubuyobozi agenzure ko amasibo n'abayagize bari mu mwanya wabo mbere y'uko ibendera ry'igihugu ryongezwa. Nyuma yaho arahekanya ubuyobozi bw'akarasisi n'umuyobozi mukuru wako. Hamwe afande akasikaye umwanya kagizwe n'ingabo z'u Rwanda, polisi y'u Rwanda n'ikinyamuziga kari mu masiba 12 gagaza mu mirongo 19 ifunguye twiteguye korwa nama afande. Nuko nabibabwiye mu kanya gato ibendera ry'igihugu n'iry'ingabo z'u Rwanda agiye kwinjizwa hano muri stade kugira ngo abe hafi, nyuma yaho uyoboye akarasisi ashyira mu Police.
tuzi twamushije mu kanwa gake tuzi Urubu umuyobozi wa karasisi kari bubere hano mu birori by'umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 30 Brigadier General Frank Mutembe agiye kwakira umuyobozi wa karasisi w'umwungirije agiye gutanga inshingano z'umuyobozi nyuma yaho nawe werekeze mu mwanya wamuteganyirije Murakoze akarasisi kari mu mwanya kagizwe n'ingabo z'u Rwanda polisi y'u Rwanda n'itsinda rya muzika amasibo 12 mirongo 19 ifunguye twiteguye kuyoborwa namwe afande umuyobozi wa karasisi agiye kwinjiza ibendera mu mwanya
akarasisi uko gateguye kari mu mwanya yako gahunda zikurikira zigiye gukomeza. Over to MC. Murakoze. We will follow a cultural performance by the National Ballet Urukerereza. The performance will be followed by the keynote address, which will be delivered by our guest of honor, His Excellency the President of the Republic and Commander-in-Chief. The keynote will be followed by another Intore performance by Urukerereza. Following that performance, we will sing the national anthem before the RDF spokesperson concludes the military parade. The Kwibohora 30 celebrations will then come to the end. Thank you. Arakoze erode kutugezaho gahunda mu rurimi rw'icyongereza mu gihe dutegereje umukuru w'igihugu na madamu twasaba DJ akaba dushyiraho muziki. Murakoze. Mwaguruka twakira n'umukuru w'igihugu n'amashimeshi n'icyubahiro akwiye. Distinguished guests here present. Kuga! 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 Mukomeze mu mamashi kugeza igihe bamwakirira. Distinguished guests here present, please help me welcome our guest of honor, His Excellency the President Paul Kagame and the First Lady. Kwa Afrika,
umuyobozi wungirije w'akarasisi ni Colonel Gatare Francis. Umuyobozi w'amasibo ya mbere so ya mbere iyo na Lieutenant Niyonzima hamwe na Lieutenant mumva neza nyakubahwa perezida wa repubulika siba kabiri yabonye na Lieutenant Musare hamwe na Lieutenant Nsengiyumva siba gatatu yabonye na Lieutenant Ufiteyezu hamwe na Lieutenant Ngabirinda itsinda ry'amabendera yabonye na kapiteni Mugwaneza hamwe na kapiteni Kamatari siba kane yabonye na Lieutenant Ngabire hamwe na Lieutenant Mutesi siba gatanu yabonye na Lieutenant Witije hamwe na Lieutenant Ugiriwabo siba gataratu yabonye na Lieutenant Niyonzima hamwe na Lieutenant Habiyaremye wungirije wa kabiri majoro Mutesi Esther siba karindwi kandi yewe na Lieutenant Kamugisha hamwe na Lieutenant Niyonkuru siba karindwi yewe na Lieutenant Tuyisabe hamwe na Lieutenant Habigabwa siba ya cyenda yewe na Lieutenant King Mudaharanwa hamwe na Lieutenant Gihozo siba ya cumi yewe na Inspector Polisi Ronald Nyarwaya hamwe na Inspector Polisi Thomas Rwagasore afande siba ya cumi na rimwe yewe na Lieutenant Inspector Polisi Chantal Wera hamwe na Inspector Polisi Julien Wakubirwa siba ya cumi na kabiri yewe na Inspector Polisi Diane Bamire hamwe na Inspector Polisi David Kagaba nyakubahwa perezida wa repubulika itsinda rya muzika riyobowe na Lieutenant Jean Claude Mutangimana nyakubahwa perezida wa repubulika igenzura irashoje ndagusaba kunyuza akarasisi muri iyo kiyereka nyakubahwa perezida wa repubulika
Please be seated. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mukaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, nitwa Brigadier General Ronald Rwivanga, nkaba nshinzwe gusobanura ibice bigize akarasisi ka gisirikare na polisi kari bubere hano kuri uyu munsi mwiza twizihiza kandi twishimiye imyaka 30 ishize twibohoye. Before we begin the parade march, allow me, Your Excellency, to recognize delegations from different parts of the continent and beyond who have joined us today to celebrate with us the 30th anniversary of our country's liberation. I will respectfully request them to rise for recognition. I will begin with a delegation from Sri Lanka, headed by the Chief of Defense Staff of the Sri Lankan Armed Forces, General Saavedra Silva. Please rise for recognition. We have a delegation from Tanzania, headed by the Chief of Defense Forces of the Tanzanian People's Defense Force, General JJ Kunda. We also have a delegation from Kenya, headed by Major General Frederick Luira, Assistant Chief of Defense Staff in charge of operations, planning, doctrine, and training, representing the Chief of Defense Staff. Your Excellency, we also have a delegation from Uganda, headed by Major General James Birungi, the Uganda People's Defense Chief of Defense Intelligence and Security, representing the Chief of Defense Force of the UPDF. Thank you very much for attending this event. Akarasisi kagiye gutangira nk'uko mwabyemereye umuyobozi wako, karatangizwa n'itsinda rya muzika. Ndagira ngo nsabe umuyobozi w'akarasisi kwa gatangiza. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Akarasisi! Funga! Intwaro! Zamura! Itsinda rya muzika! Yereke!
Itsinda rya muzika rirerekana rushushanya mirongo itatu igaragaza imyaka mirongo itatu tumaze twibohoye. As you can see, the band has formed the figure 30 to mark 30 years of liberation. As you can see, the band has formed 30 to mark 30 years of liberation. Barakoze abagize itsinda rya muzika. Akasis kariya kibera abayobozi munyere yihuta gaci iburyo iburyo hirikira nkuko nabibabwiye. Akarasisi kayobowe na Brigadier General Frank Mutembe. Okay, sis. Mujere utap. Me! Get up. Akarasisi kanone kagizwe n'amasibo 12 icyenda y'ingabo z'u Rwanda. Amasibo atatu agizwe na polisi y'igihugu, amasibo atatu muri kano karasisi agizwe n'abari n'abategarugori bo mu ngabo z'u Rwanda na polisi y'u Rwanda. This parade is made up of 12 guards, 9 guards from the Rwanda Defense Force, 3 guards from the Rwanda National Police. 3 of the guards in this parade are female from Rwanda Defense Force and Rwanda National Police.
akakarasisi nkuko nabibabwiye ayobowe na Brigadier General Frank Mutembe wungirijwe na Lieutenant Colonel Francis Gatare. Akarasisi kandi karangajwe imbere n'itsinda ry'abatwaye ibendera ry'igihugu cyacu ritwawe na Captain John Munyanyindi, n'iry'igihugu cy'u Rwanda ritwawe na Captain Guy Kamatari. Mu kanya gato amabendera nagera hano hafi y'ibyicaro by'icyubahiro, ndabibutsa muhaguruke kugira ngo duhe icyubahiro ibendera ry'igihugu cyacu. Shortly when the color party reaches the VIP pavilion, I will kindly request you to stand. Uniformed personnel will salute. Please rise. Mwakwicara, murakoze.
hirisha ibumoso ibumoso hirisha umuyobozi w'akarasisi Brigadier General Frank Mutembe Mwato shira agaruye neza akarasisi mu mwanya wako agashika kuri mirongo itatu iburyo iburyo rora akaba asabye RSM ko asubiza ingabo mu mwanya neza mu masibo yayo amasibo ari iburyo rora kabaza rora kabaza amasibo ari iburyo hamwe amasibo imbaso rora kabaza Please rise what? For the national anthem. Get up! Santa Yogop! Agassiz! Mora! Mora! Agassiz, Gashin, what are you? What's up? Mugicharo byanyu. Imoso! Please be seated. Agassiz, Gakwa, you go fair up! You go fair up! Kuram up! Agassiz, Gakwa, you sing the tattoo. Creepers, the public are going up. Kwato, you're going up. Nakunga was going up. Akabatu muri Rwanda akaba akabatu aje mu Rwanda akaba akaba gari za Rwanda zero ndavera amara Akarasi kasi z'ingwari buryo iburyo shira fungura oroha abagize akarasisi barakoze
over to the MC. Nyakubahwa President of the Republic, nitwa Mukurarinda Alain Bernard, ndi kumwe na mugenzi wanjye Elodie Chami, tukaba dufatanyije kuyobora umuhango w'uyu munsi. Nyakubahwa President of the Republic, mutwemerere twongere dushimire ingabo z'u Rwanda na Polisi y'u Rwanda bamaze kutwereka akarasisi kizihije ijisho. Reka twongere tubahe amashyi.
aha rero niho bisa naho turi gusatira umusozo wa karasisi hano ndetse n'umunsi mukuru ibirori byo kwizihiza umunsi kwibohora ku nshuro ya 30 u Rwanda rwizihiza uwo munsi rero buriya mu bintu byitondewe byubahwa ku rwego rwo hejuru hariho harimo n'amabendera cyangwa se ibendera ry'igihugu yewe n'ibendera ry'ingabo zacyo rero hagiye gukorwa icyitwa gusohora ibendera ni ikintu cyubahwa cyane gikorwa mu buryo butangaje cyane urebe uhanga amaso neza ukuntu bigiye kugenda nawe urumirwa ikipe rero ya military police iza amamoto ari ku murongo mu buryo bugiye gutandukanye kandi busa neza cyane ndetse n'amamodoka akurikiye rero ibingibi bikorwa n'umutwe wihariye ushinzwe imyifatire myiza mu ngabo z'u Rwanda mu buzi nka military police niyo n'ubundi igomba kuzana ikanatana amabendera y'igihugu ndetse n'iry'ingabo zacyo bamaze kugira hano rero ngiyo kipe ya military bavamo bihuta direct bagwa hasi This is very fantastic. Nibiniba bi or bi organized cyangwa se biyibagwe neza ndetse kandi birimo wa mugani cyane ko banakuriye imyifatire myiza cyangwa se discipline mu gisirikare na bo rero babikora ku murongo ibendera amabendera bakayahereza abari hejuru mu modoka bakayafata direct bahita bajya mu byimbo byayo cyangwa se mu byimbo byabo ari nako bayafite abandi babahakanya urajure kuntu basubira mu modoka abandi ugiye kura kuntu burira imodoka zabo bakahita bazicaramo nk'ako kanya ni ibintu bikorwa mu masegonda make cyane discipline nyinshi ku murongo baringaniye nta ubusanya n'undi yahabe na santimetero imwe yonyine uraje birebe rero bari ales bamaze kubaha amabendera bayashyize aho agomba kuba ari baricaye nabo kuba bageze mu modoka zabo ndetse bahita banduruka bava aho ngaho kandi ku murongo urebe neza moto na ngenzi yayo zirarebana imbere hari indi ziyoboye imodoka na ngenzi yayo biri ku murongo imbere hari moto iziyobora hakaba n'indi iri inyuma hakaza mu moto ari ku murongo agiye akikije amabendera akazi ingabo z'imbere zirinze convoy ndetse n'iz'inyuma zinze convoy kugeza ku majipe ari inyuma nayo abarinze convoy nuko bakaza gukura amabendera muri stade bagasohoka nyuma y'uko basohotse rero urabona ko bari gusohoka urebye neza hasigaye bakeya barinze amabendera y'inyuma bari ndi inyuma amabendera nako nyuma y'uko basohotse ni nabwo ibindi bikorwa bijye gusohoka cyangwa se byo gusohora karasisi biba ubu rero ubu ngubu birasaba ko dusubiza amaso neza hagati mu kibuga ukareba ibigiye kubera hano hagiye kuba igikorwa cyitwa gusohora akarasisi hagiye kuba igikorwa cyitwa kuyobora akarasisi ibi bigira umuyobozi wabyo Junior Duplicate agatanga itegeko ati mwitegure dusohoke aha hantu ni ibintu bisaba imbaraga bisaba ubwenge bisaba ubushishozi bisaba ubuhanga do banyuranamo mu masagunda make baba bageze aho bagomba kuba bahagaze kandi ntabwo ubusanya na mugenzi we mbibutse habe na santimetero imwe birebe neza ng'umuyobozi wa karasisi rero Jenerali Duplicate atambuka yegera imbere kugira ngo abereke aho bagomba guca hano mu gisirikare icyitwa oda ni ikintu bumva bagasesengura bakanubahiriza bakanubaha cyangwa se itegeko bahagarara amasaha arenze 5 ku zuba ry'igikatu bambaye bikwije nta n'umwe ugize icyo agira gute yicaho ngabo rero bagiye ku murongo abayoboye wabo nakubwira ko umuyobozi wabo bagomba kwita abaha komandi cyangwa se abaha oda ati munkurikire nimurangiza mumanuke ayo ngabo nguko ari nako kompanyi y'imiziki yabo igenda ibashyiriraho umuziki
umuziki uyunguruye uri ku murongo neza bakerekera inzira iri buce imbere ya tribune y'icyubahiro cyangwa se imyanya y'icyubahiro yicawemo n'umugaba w'ikirenga ariwe Paul Kagame umuyobozi w'igihugu n'ubundi ngo uko rero aberetse inzira bagiye gucamo genda bayobora ababwira ati twagiye mu nkurikire ni nako nabo uciye mu maparatuna atandukanye baba batagomba kubusanyaho inguni n'imwe n'imibare myinshi abize ibintu bya geometry mushobora kubasha kubyumva aho mutaba muzi igisirikare mushobora kumva ukuntu aba bantu bagenda bafunga inguni bayihuza ku gindi ntawe ugeze gute ubusanije na mugenzi we iyo bageze imbere y'imyanya y'icyubahiro nk'ibyumvikana bagomba gutera irisari cyane ko haba haricayemo umugaba w'ikirenga ariwe nyakubahwa Paul Kagame bakamwubahira ibyo bakamutera irisari ubundi bakabona kwerekeza isohoka urebe neza buri paratuni yose igera imbere y'ahangaha igomba kugira iti igomba kubaha uwicaye muri iyo myanya ndetse urebye neza ko ndebye neza nako hari abambaye umwenda wa gisirikare b'imbere bafite amabendera kabiri akazamo n'ubundi abasirikare bafite amabendera abiri gatatu nuko ariko kane niho bitandukaniye ababuyo bagezweho bitabwaho cyane ni abakobwa bambaye umwenda wa gisirikare batabusanye intambwe n'imwe bari fit physically iyo ni ibindi ni umukobwa wahawe umwitozo neza akagaragaza ko ntacyo kinini rwose umuhungu mugenzi we amurusha mu ngabo z'igihugu abantu bagera hano bakabaha amashyi bati mwa bakobwa mwe ntimusanzwe bati muratangaje ni nako rero bagenda basohokana abikubwiye ku mwanya rero nakubwiraga ni wa karindwi ni paratoni ya gipolisi nabo still bafite ibendera rya gisirikare ariko bakajya n'ibendera rya polisi y'igihugu ikirango cyubahwa ni nako rero abahungu bari imbere abakobwa bakaza inyuma yabo aribo bashiki babo bagenda baririmba cyangwa se babacuranye indirimbo yitwa insinzi bati insinzi bana b'u Rwanda insinzi ngenda yirema mu bice byose insinzi iyo niyo kompanyi y'imiziki igenda ibaha rwose indirimbo bagenderaho ariyo bagenda bakandagiriramo atera intambwe irambuye aha umuntu atera intambwe ivi riguruye neza cyane nk'aho ritigeze ryigunaho ari nako amenya rero kurigunira igihe akongera akariramburira mu murongo waryo kugira ngo intambwe ye itaza gusobwa n'icyo ari cyo cyose ngabo rero paratuni zose ukumva urabona ko ziragenda zica imbere ya tribune y'icyubahiro ariko uko zigeze aharebana n'umuryango usibye ababayoboye abandi basabwa guhita basohoka mu buryo bwihuse bagenda basohokera hirya ababayoboye bakaza kuza gusa n'ababaherekeje nanone bwa kabiri kugira ngo bose babamazemo nanone kandi reba neza muri iyi igeze imbere y'imyanya y'icyubahiro aba bo bafite icyitwa imbunda sinibuka neza ariko ngerageje kugira ngo mumenye bukeya nzi ni uko ziriya mbunda bateruye ziba ziriho ibisasu byitwa arapigi ibisasu bituritse bikamena cyane nyuma yabo hakaba abandi basa naho ari special force baba bambaye ibikoresho hafi ya byose bambaye utubonesha rumuri ku makasike yabo cyangwa se ku ngofero zabo ku buryo na nijoro umwanzi ntaho yamucikira ntaho yamwihisha nuko ntabasha kubaha amashusho neza ariko bamwe bari mu muryango umwe wa hariya hirya abandi bari gusohokera mu muryango n'ubundi urebana neza cyangwa se uteganye n'ubundi wo hino bityo akarasisi kakaza kuva neza rwose mu kibuga cya Stade Amahoro Stade ivuguruye ku rwego rugezweho aha rero ni naho natangira kubabwira ni turi hafi gusoza turitegura gusoza ariko ibi bivuze kinini ku mutekano w'igihugu bivuze kinini ku kwibohora kw'igihugu birasobanura ikindi kinini kugaragaza ubwisanzure n'imbaraga igihugu kiba gifite cyane ko dushushanya ko igihugu kirinzwe neza kandi
muri gahunda muri discipline noneho nyuma yuko ingabo z'igihugu ziza kuba zisotsa ahangaha igikurikira birumvikana ko abantu bose bagomba kurindira noneho sasa rero umukuru w'igihugu nawe akabanza agasoka muri stade ariko na ariko nange ndibuze kubasezeraho ubundi tukonya ibiganiro by'ubutaha ariko maze kuberekana none uko umukuru w'igihugu aba agomba kuva muri stade amahoro ari naho aterani ibihumbi ngira ngo ndebye neza nkuko imibare ibigaragaza stade iruzuye kandi bisanzwe bizwi ko yakira abari mu bihumbi 45 gro ni ingeri zose nanone kandi mu bice bitandukanye by'igihugu aba bavuyemo kugira ngo baze kwizihiza umunsi w'amateka u Rwanda rwabo z'ukwezi kwa karindwi ubu turi muri 2024 ariko so bwa mbere wizihijwe ahubwo wizwe ku nshuro ya 30 abaturage cyangwa se abanyarwanda hano bagenda baha amashyi izi ngabo z'igihugu bati rwose merci mwarakoze cyane mwadukuye ahaga mwakoze ibikomeye cyane kompanyi y'imuziki rero abahungu rwose b'intarumikwa baba bari tayari cyane nibo baherekeza abandi bagenda babwira bati songa mbere kabisa songa mbere turirimba intsinzi ibi bintu bisaba imbaraga bisaba umutima bisaba ubuhanga reba uwe imbere ukuntu agenda kupita inkota zunguza imbere n'iburyo muso bumoso iburyo ibumoso iburyo hejuru hasi aba ari tayari cyane aba ari tayari umuhungu ukuntu akata ibi ntiwabikora mu mavi harimo hasukuma ibi si ibintu wakora mu mutwe harimo zero oya ni ibintu bisaba ubuhanga imbaraga ndetse na tactique cyangwa se technique ukoresha kugira ngo ukore ibintu nk'ibi ngibi ugomba kuba waratojwe rero kandi igisirikare cy'u Rwanda ni bimwe mu bisirikare biri ku isi bikomeye kandi bikorwa nk'umwuga kurusha uko byaba ari magendu cyangwa se gufindafinda bisanzwe biri aho ngaho rero urabona neza ko noneho ikibuga kirasa naho kiri kuvamo rwose ku buryo bwuzuye abasirikare baherekejwe na kompanyi y'imizika stade yose baha amashyi ati mwakoze cyane iti mwakoze babaha amashyi y'urumenesha rwose bati mwakoze cyane mwakoze kubana natwe kuduha ibirori byiza nyuma yaho rero baviriyemo harakurikiraho birumvikana ko abantu bagomba gutegereza nanone umugaba w'ingabo z'ikirenga akaba na perezida w'u Rwanda Paul Kagame agasohoka ahangaha nawe inganze rero sasa nongere mufashe namwe dutuze turebe uko His Excellence Paul Kagame agomba nawe gusohoka ahangaha nyuma yuko bamweretse isohorwa cyangwa se iseruka n'itaha rya karasisi kakorwaga n'ingabo z'igihugu ndetse na polisi yacyo rero umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda Alain Mukuralinda abantu barasabwa kwegera ijuru cyangwa se guhaguruka ubundi bagaherekeza nyakubahwa Paul Kagame stade yose ikubita bahaguruka bavuga bati ni wowe nawe rero akaza kuba asohoka ubundi nanjye nkababwira nti mwakoze kubana natwe rero perezida acishijwe mu muryango utari uyinjiriyemo niyo mpamvu wenda mutamubonye ku mashusho twebwe kuko aho turi ntabwo twabasha gufata neza ahasohokeye gusa maze gusohoka n'abandi bati reka rero duherekeza abashyitsi none uko natwe tubone ubutaha
byarabirekeraga ahangaha rero ni ukubisojwe kandi nabashimiye cyane mwe mwabanaga natwe cyangwa se mukomeje kubana natwe kuri MI Empire reka twongereye mu nguru z'ubutaha reka bifurize kugira ibihe byiza n'umunsi mwiza wo kwibohora ku inshuro 30 u Rwanda rubohowe ruvuye ku ngoyi mbi naho twongereye guhura ubutaha nge nitwa Irene muri ndahabi kasha makuru cyangwa se Mordekai ni kamera iririho na Usain Traore imana ikomeze kubishimira Islam shalom.